Tutangiye tubasuhuza mwese aho muherereye mwese, bashiki bacu namwe inshuti zacu mukomeje kudukurikira kuri channel yacu. Tukaba rero dukomeje n'amasomo ya Photoshop, akaba ari mu masomo ya nyuma, tugatangira ayandi masomo y'ayandi maporogaramu agiye atandukanye. Tukaba rero tugeze ku isomo ryo kwiga uburyo background twegera blur. Blur ni kwa kundi ifoto bayifotora inyuma hagasa nk'ahatagaragara. Urareba ko ino foto, uru rurabo, iyi plastique irimo ururabo iragaragara neza, n'iki giti urareba ko kigaragara neza. Noneho turagira ngo bise nk'aho biri kure, bise nk'aho nyine bitagaragara neza. Ndakeka mujya mureba amavidewo wenda yo ku Isimbi TV cyangwa se kuri MI yo kuri YouTube, uburyo background umuntu iba imuri inyuma ukuntu bimeze nk'aho itagaragara neza. Biriya rero bikorwa n'amakamera aba afite qualité meza cyane, ariko nka kamera nk'iyi ngiyi isanzwe dushobora kubikora muri Photoshop, ku buryo umuntu yabona ifoto akagira ngo yafotowe na kamera yo ku rwego rwo hejuru. Nta kundi rero babikora. Iyi foto urareba ko ari imwe, turagira duplicated, tuze hano tuyikande tugire duplicated hano kugira ngo zibe ebyiri. Urabona ko haje kopi y'iyi ngiyi, zibaye ifoto ebyiri. Noneho iyi ngiyi y'imbere, iyo hejuru twakoze kopi, turaza duselectionne umuntu dushaka ko ataza kwijima, umuntu dushaka ko aza kugaragara imbere, uyu nguyu nyine, ifoto y'uyu mwana, tuze tuyikandeho gutya kwa kundi twabyize. Rora ko Photoshop yahise imuselectionna biri automatique cyangwa se byikoze. Noneho tugire gute? Tuze duhite dukanda hehe? Duhite dukanda hano kuri kano kantu kari hano hasi kanditse ngo "Add layer mask", tugakandeho. Iyo tugakanzeho, ya background ni nkaho tuba tuyisibye y'iyi layer twakopiye. Reka wenda iyi ngiyi tuyise nk'abayizimya. Urabona ko uno mwana asigaye wenyine, inyuma nta background iriho. Ariko nitugira gutya, ya background ni iyi ngiyi. Iyi ngiyi niyo ya mbere, ya background imuri inyuma. Bityo nidukora blur, turakora blur y'iyi foto ya background iri inyuma. Uyu mwana we ntago aza kugira gute? Aza kuba blur. Ukuntu rero tubikora, turaza tugaselectionna iyi layer yo hasi ya background, kuko uyu mwana twamutandukanyije na background. Tugiye gukora background tugire nkaho itagaragara neza. Turaza tuza hano kuri filter, tuza hano kuri blur. Iyi ni igikoresho gikunze gukoreshwa cyane, nanjye nkunze kugikoresha cyane iyo ushaka kugira ifoto ngo ibe nziza cyangwa se nyine igaragare neza ku rwego rwo hejuru cyane, nk'abantu bakora mu bintu bya photography, mu bintu by'ubukwe, muri za anniversaire n'ibindi bigiye bitandukanye. Ifoto iyo uyikoze nka gutya iza ifite qualité nziza kandi nyirayo akishima. Twabonye rero ko uza ugaselectionna hano, ukaza hano kuri filter, ukaza hano kuri blur, noneho ukaza kuri ahantu handitse ngo "Gaussian blur", ugakandaho. Iyo ukanzeho, urabona ko ya background isa nkaho yijima mo gakeya. Noneho hano kuri pixel turaza hano tukongera tukageza aho dushaka. Urabona ko uko twongera niko ya background isa nkaho igenda yijima cyane, isa nkaho itagaragara. Urabona ko uko twongera cyane niko background igenda igira gute? Itagaragara. Ariko hano urabona ko twakabije cyane, tuse nk'abagabanya kugira ngo ise nkaho ari ifoto isanzwe. Turaza gutya, ya gutya, ndakeka gutya byasa nkaho byamera nkaho ari ifoto isanzwe. Gutya rero nibwo ifoto urabona ko twayirangije. Ukuntu yari imeze bwa mbere, yari imeze ibi biti byagaragaraga, iki kivaze kirimo ururabo kigaragara, ndetse n'inyuma hano hose hagaragara. Ariko twakoze blur, setting ya blur, uza hano kuri filter, ugakanda kuri blur, ukaza kuri Gaussian blur, noneho ukongera ukagabanya bitewe n'aho. ushaka ko ikigero cyo kutagaragara cya background kigera. Bityo rero isomo ry'uyu munsi akaba ari aho turisoreje. Nizere ko rizabafasha mu myitozo yanyu, kandi aya masomo muyasangize uwo mubona ko yagirira akamaro, ndetse mukande na notification kugira ngo nitujya dushyiraho video mujye muyibona. Kandi tubabwira ko kuri Telegram twamaze gushyiraho porogaramu yo kweditinga amafoto tuzifashisha mu masomo azakurikira aya ngaya. Ubwo ab'inkwakuzi bagerayo bakayidownloadinga, bakaba bayinstaye, ubundi tukaza kurikira amasomo yayo. Sawa, naho ubutaha, mukomeze mugire amahoro y'Imana. Ciao.